Yesu ashimwe. Twongeye kubasuza mu izina rya Yesu Kristo umwami w'Inazareti. Ni ku kidendezi cy'amahoro mugiye kongera kubana na Jeannette mama Noela. Uyu munsi tugiye kuvuga ku ijambo ry'Imana. Twifuje kuganira ku ijambo ibyahishuwe, turasoma ku byahishuwe ibyakozwe n'intumwa. Ibyo tugiye kuganiraho ku ijambo rya Pawulo na Sila, ukuntu Pawulo na Sila baje kubafunga. Nagira ngo dusome ino jambo turizirikane twese hamwe, dusanishe n'ibyo turi kubona muri iki gihe, turebe uko intumwa zabaga zavugaga ijambo ry'Imana n'ijambo ry'Imana ry'iki gihe abakozi b'Imana barimo baratambutsa. Ndashaka ko tubigereranye turebe ko eske birimo birahura cyangwa araho bamwe na bamwe barimo baratandukira. Imana ibaho umugisha aho muri wose, abari hirya no hino, abadukurikiye, inshuti zacu, abavandimwe. Imana ibaye umugisha cyane. Murakoze, ni karibu n'ikaze. Mureke dutangire. Umwami Imana abane natwe. Imana yo mu ijuru tugirire neza. Imana akomeje kuturinda mw'ibi bihe turimo byaguma mu rugo. Imana iracyaturinze. Imana yakiri kumwe natwe. Imana ikomeje kudukorera imirimo n'ibitangaza. Ni ibintu byo gushima Imana cyane. Rero uyu munsi wa none dushimye Imana muri byose. Dushimye Imana kuko niko ijambo ritubwira, mu byiza no mu bibi tujye dushima Imana, kuko nubwo turi muri guma mu rugo ariko twibuka ko tutarwaye, kandi ari benshi barwaye corona. Wowe ntabwo wayirwaye, ntabwo nayirwaye, ntacyo twatanze na nicyo turi imbere y'Imana. Ahubwo ni kubw'ubuntu bwayo, icyubahiro ni icyayo. Rero mureke dusome iri jambo ry'Imana muri yangana. Ni ijambo rirerire ariko mureke turisome uko riri. Ntitugatinye gusoma ijambo ry'Imana kuko tugira n'umwanya munini wo kuguma cyane kuri za WhatsApp, ku ma YouTube tukafata umwanya munini. N'ijambo ry'Imana nirika kubera rirerire. Rugi gerageza ufate imirongo mwingaye uyisome mu izina rya Yesu. Tugiye gusoma ibyakozwe n'intumwa ibice 16, duhere ku murongo wa 16 kugera kuri 34. Imana mu ijuru ni duane umugisha. Munyemerere ngiye gusoma, ndasomera muri telefone ko niwe ari imirongo minini igaragara. Amena. Ngo bukeye umutwe w'ijambo uravuga ngo umukobwa atewe na dayimoni akizwa. Ngo bukeye tujya aho basengera, dura n'umuja uragura utewe na dayimoni. Yungukiraga bashebuja cyane n'ingemu. Uwo akurikira Pawulo natwe arasakuza ati, aba bantu ni abagaragu b'Imana isumba byose, kandi arababwira inzira y'agakiza. Iminsi myinshi aguma kubigenza atyo, ariko Pawulo abonye ko amurembeje arayindukira abwira dayimoni ati, ndagutegetse mu izina rya Yesu Kristo muvemo. Amuvamo muri ako kanya. Bashebuja babonye yuko nta ndamu bakimutezeho, bafata Pawulo na Sila barabakurubana, babajyana no mu iguriro kubatwari. Babashyira abacamanza bati, aba Bayuda bagarika imitima cyane yabo mu mudugudu wacu, kandi bigisha imigenzo tuzira kwemera cyangwa kuyikora kuko turi Abaroma. Abari bateraniye babagurukira icyarimwe. Abacamanza babatanyaguriza imyenda, bategeka ko babakubita inkoni. Bamaze kubakubita inkoni nyinshi, babashyira mu nzu y'imbohe, bategeka umurinzi kubarinda cyane. Nawe ategetswe atyo ajugunya mu nzu yo hagati, akomeza amaguru yabo mu mbago. Ariko mu gicuku Pawulo na Sila barasenga, bararirimba Imana izindi mboye zirabumva. Uwo mwanya
bahabaho uwo mwanya habaho igishyitsi cyinshi imfatiro z'inzu zirasenye ziranyeganyega inzugi zose ziyera ko zirakinguka iminyururu ya bose iradoka uwo murinzi arakanguka abonye inzugi z'inzuzi y'imboye zikingutse agira ngo imboye zacitse akura inkota ye nuko agiye kwiyahura Pawulo avuga ijwi rirenga ati wikigirira nabi twe turi hano atumira itabaza aturumbukira mu nzu ayinda umushyitsi yikubita imbere ya Pawulo na Sila maze arabasohokana arababaza ati batware mwiriye gukora ne ngo nyire baramusubiza bati izera umwami Yesu arakira urakira ubwawe nawo mu rugo rwawe bamubwira ijambo ry'umwami Yesu nabo mu rugo rwe bose mu gicuku cy'ijoro arabajyana abuwagira inguma aherako abatizanywa nabe bose arabazamura abajyana iwe arabagaburira yishimana cyane nabo mu rugo rwe bose kuko yizeye Imana ijoro rikeye babacamanza batuma abasirikare babo bati rekura abo bantu umurinzi w'inzu y'imboye abwira Pawulo mu magambo ati abacamanza batumye ngo murekurwe nuko rero nimusoke mugende amahoro ariko Pawulo arasubiza ati badukubitse imbere y'abantu n'urubanza rwadutsinze kandi turi abaroma badushyira mu nzu y'imboye none barashaka kuturekura rwihishwa reka da ahubwo abe aribo baza ubwabo badusore ayo magambo abasirikare bayabwira abacamanza bumvise yuko abaroma batatinya barabaza babasaza imbabazi baraza babasaba imbabazi barabasora babasaba kuva muri uwo mudugudu bamaze gusohoka mu nzu y'imboye binjira mu rudiya babona bene data barabahugura baragenda amena ijambo ni rirerire ariko muriyangana nubwo ijambo ari rirerire ariko tujya dufata umwanya munini turimo turasoma za WhatsApp nucika intege rero gusoma ijambo ry'Imana nkuzaniye ijambo rivuga ngo Pawulo na Sila igihe babafungaga ese ubundi babafungiye iki iri jambo turaryumva kenshi cyane ariko ngiye ku giti cyanjye narasoma bibiliya mbere nyisomerwa bibiliya bakanjya nuko bashaka narumva gusa Pawulo na Sila barabafunze bagera mu nzu y'imboye bararirimba ngo inzu y'imboye irafunguka barasohoka ariko naje gusomera ijambo neza sanga Pawulo na Sila ikintu babafungiye Pawulo na Sila ngo bari bageze ahantu barimo barigisha hari umuja wari uwanzwe na dayimoni akagenda biruka inyuma avuga ati ngo ni abakozi b'Imana abangaba bari kuvuga iby'inzira y'agakiza abangaba rwose ni abakozi bafite amavuta abangaba ni abantuzi abangaba turabemera aba ni abasatuzi aba ni abakozi b'Imana kandi bari bahanzwe uwo yari ahanzwe bo ngo n'umudayimoni uwo mudayimoni wari umuhanze yari umuhanuzi w'ibinyoma aho ngaho yari umuhanuzi w'ibinyoma yanuraga ibinyoma bakabazanira amafaranga bashebuja ngo bakamwungukiramo cyane bakamubonaho amafaranga no muri iki gihe dufite abahanuzi benshi banura bakogezwa n'abadayimoni muri iyi minsi abantu benshi bimorogezwa n'abadayimoni bakagira ngo ni abantu babogeje bakashimishwa n'uko abadayimoni babogeje bamamaje bakashimishwa n'uko satani ari gukorana nabo mu by'ukuri Pawulo ngo nasira ngo babonye agenda birukaho igihe kirekire Pawulo arahindukira aramubwira ati ngo mudayimoni ngo musokemo mu izina rya Yesu Kristo uwo mudamu ahita akakiswa ahita umudayimoni uhita kumusohokamo ngo bashebuja amena babonye nta nyungu bakimufiteho bafata Pawulo na Sila
Anga ni chini chukubu ya kunwaje kufata Paulo na asi. Ngubabu onye wa munu wa muanu siwi nyoma wabu. Wabinchilisa kama farang. Kukune ya mdamu yara anuraga kinchisa mafarang. Awashebusha ni wande murichigi. Washebusha na wanga haba. Amatorero dufite muri iki gihe ugasanga bafitemo abantu z'ibinyoma barabimitse ni babandi bajya mu ndi micyane baganonga Imana iravuze ngo ni musane ngo ni turi bumbi ijana buri muri bumbi ijana ijana ngemo yereza umugisha turabibona kenshi cyane umuntu z'ibinyoma kandi aba bashebuje abo ngabo bakuru biterere banyira amatorero barahari bamurebera nagume no umuntu z'ibinyoma bashura kumuvugaho nago bashura kumucyaha ibyo yakora byose nacyo babwiye kuko awe ari kwinjiriza itorero ari kwinjiza ari kwinjiza na kibazo ngo Paulo na Sila ngo abashebuje babonye ko uwo muja wabo bakoreshaga bungukiragamo babonye ko na nyungu bagifite bakimufiteho batwara Paulo na Sila kubacamanza amena ngo babagishije kubacamanza baravuga ati bano bantu bari kwigisha ibyo twebwe hano tutemera bari kwigisha ibitandukanye n'amame y'iwacu bari kwigisha twebwe ibyo tutumva ngo Paulo na Sila ako kanya barabafata barabakubita yabo barabakubita bagenda babajyana no mu nzu simboye ngo babagishije mu nzu simboye umusibabantu umunirisha umusirikare baravuga ati bano bantu barinde wageze iyo ngo wa musirikare wa murinzi warindaga inzu y'imboye na wanongeraga urwavuga ati eh bano bantu kuntu baje bakubiswe kuntu bababajwe cyane bano bantu nanjye kugira ngo nibaze kuncika bikaba byangiraho ikibazo reka nanjye nongere mbazirika amasheni ngo na warangije afata amasheni arabazirika kugira ngo bataza kumucika yarafite ubwoba avuga ati bano bantu kuntu baje bashungerewe na badatabuje abacamanza bakomeye bahagurutse reka nawe shuti y'umusaraba mukozi w'Imana w'umyakuri satana ajya guhagurikira akakurega ibirego byinshi satana araguhagurikira kuko nta nyungu agufiteho akakurwanya akaguteza ibibazo akaguteza indwara akaguteza ubukene akaguteza iki kugira ngo ashaka yuko yakubona nawe akakubona yuko waza nawe ukamukorera ariko komeza ratubyare ngo Paulo na Sila amena ngo bageze mu nzimboye bageze muri gereza barayimbaza baririmbira Imana baravuga ati Imana turagushimiye nubwo turi muri inzu y'imboye ariko uriya mugore atayakize abadayimoni bamuvuyemo turagushimiye nubwo turi mu nzu y'imboye ariko bari kubona kuri Imana nyamana turagushimiye nubwo turi mu nzu y'imboye arabakumvise amena haleluya Paulo na Sila ngo bashima Imana kubyo bari kubona ariko twebwe muri iki gihe cyanone aho kujya gushima Imana ko Imana yagukoresheje umukozi w'Imana Imana yamukoresheje yahanuye ubuhanuzi burasora yasengeye umurwayi arakira yagize gutya Imana imugirira neza we nagajya n'agashima Imana aho garaguhamagara ati ko nagusengeye cyagiye kutaraza kuma amafaranga none ko nagusengeye ngo ugure imodoka ukaba warayiguze ese kutaranza n'ituro ryishimwe ko nagusengeye ngo ubone umugabo ukaba warabonye umugabo ko nta kintu uraza kumbwira ko nagusengeye cyagiye shuti zanjye waramusengeye shima Imana ku byo wamusengeye Imana yabikoze ntago ari waza gushima wowe uri umwana w'umuntu nacyo yagushima wo kuko we nacyo umva nacyo wakoze icyo wakoze wabaye mikro y'Imana kandi mikro yawe Imana yonyine izakwiyembera amina ngo Paulo na Sila bari muri gereza bayimbaza Imana bashima Imana kagakiza kari kuboneka mu bantu bayo bashima Imana ko abari baraboswe n'abadayimoni bari kubohoka bashima Imana yabo imiryango ya gereza ngabo n'izindi mboye zose zirabyumva hasi umutigito imiryango ya gereza irafunguka abana b'Imana baraboka abana b'Imana barasoka ngo wa murinzi abyutse ashidukira hejuru akibyuka abona inzugi zirakinguye akira ubwoba aravuga ati baranyica ho kugira ngo baze kunyicica ruoso ho kugira ngo baze kubabaswa n'umubiri bari kumubita izimoni njye ukanjye ngiye kwica ngo bafata inkota mu gihe agiye kwitera inkota amina ngagiye kwitera inkota yumva Paulo avuze mu ijwi rirenga ati wikigirira nabi mwene data wikigirira nabi twebwe turi aha ngaha
wikigirira nabi twebwe turacyahari, wikigirira nabi twebwe turacyavuga kwizera kwacu, wikigirira nabi twebwe turacyahari turacyamamaza izina ry'Imana, wikigirira nabi umuntu nago bakwica ni twebwe bashakaga bariya nago babashakaga rata satani nagajya yiga abanyabyaha ahubwo yigaho mukiranutsi ayigaho cyikoreye ayigaho ukivugisha ukuri ayirwa wowe ni wowe satana yiga asino y'ejuru abe arabafite rero komera aramubwiye ati wikiyica twebwe turacyahari umurinzi abibonye aratangara aravuga ese byashoboka gute aba bantu bakubiswe gutya aba bantu batotejwe gutya bakaba bemeye gusigara hano hantu mu gihe imiryango ya gereza ifunguye byashoboka gute ahita akavuga ati bana abakozi b'Imana b'ukuri aba ngaba nibo rwose arabe kiravuga ati nakora iki bavandimwe ati bagaragu ba Kristo nakora iki nyange nyiswe nakora iki umva icyo bamubwiye baramubwiye ngo icyo wakora nago bigusaba kuduhereza amafaranga nago bisaba kuza ngo tuguhanurire ngo tuzanire amafaranga oya nago bamusabye amamodoka ngo bamubwire icyo yakora apana nago bamusabye ibitenge kugira ngo bamubwire icyo yakora oya nago yabamubwiye ngo namutwohereza amasaha kugira ngo tukubwire icyo wakora oya yabaramubwiye icyo ukora gusa nuko wakira Yesu Kristo nk'umukiza wawe mutima wawe urakira n'umuryango wawe urakira amina haleluya amena shuti z'umusaraba icyo usabwa gukora nuko wakira Yesu Kristo nk'umwami w'umukiza wawe icyo usabwa gukora gusa nuko itandukanya n'icyaha n'igisa nacyo icyo usabwa gukora shuti zanjye nago usabwa gutanga amafaranga oya kugira ngo bagusengerukire nago usabwa gutanga amafaranga kugira ngo ubone umugabo oya nagusabwa gutanga amafaranga nagusabwa gutanga amafaranga kugira ngo bagusengere ubone icyo wifuza oya icyo usabwa gusa nukwakira Yesu Kristo mu mukiza w'ubugingo bwawe ngo uriya muriza kimara kumwakira aleluya aleluya ngakimara kumwakira arabatizwa we nawe mu muryango we yakira umwami Yesu agirirwa neza aleluya amina amina ndakubwire ukuri ku ijambo ry'Imana Paulo na Sila ngo noneho ngo bashebuje abacamanza batumaho wa umusekirite wa murinzi ngo genda ubabwire ngo genda ubakure muri gereza bataye Paulo avuga ati ibyo ntabwo bishoboka badukubise ku mugaragaro badutukiye ku mugaragaro bavuze ko turi abanyabyaha ku mugaragaro bavuze ko turi abajura ku mugaragaro bavuze ko turi abasambanyi ku mugaragaro bavuze ko turi iki ku mugaragaro yewe batuvuze ibyo byose bakuvuze rata babivuze ku mugaragaro Paulo aravuga ati nago tushaka kubera iki bagiye kudufungura bwihishwa kubera iki umva nkuzana ijambo rikubwira ngo barakuvuze ku mugaragaro barakubeshye ku mugaragaro bavuze kuri indaya ku mugaragaro bavuze ko udateze gushaka ku mugaragaro bavuze ko udateze kuva uri ku mugaragaro ariko rata ugiye kuwava bose babireba amena Paulo yaga kuvuga ati nago turivuye mu ibanga nibaze batwibwire kuko badukubise abantu bose babireba kandi natwe turi abanyaroma amena ye ufa wavuzwe kenshi n'abana b'Imana wavuzwe n'abandi bita abakozi b'Imana barakuvumye araho bagushyize araho bakuzirikiye ari byo bagutongereye mu izina rya Yesu Kristo bagiye kugaragara nibagukureyo bwihishwa bagiye kugukura abantu bose babireba kuko Imana yo mu ijuru ije kugutabara Imana yo mu ijuru ije kukurengera Imana yo mu ijuru ije kukwamamaza Imana yo mu ijuru ije kugukuraho icyo gisuzuguro Imana yo mu ijuru ije kukurwanirira Imana yo mu ijuru ije kugukuraho uwo mwanda abanzi bagusize Imana yo mu ijuru ije kuguteturura mu izina rya Yesu Kristo kandi bigiye kuba ku mugaragaro abantu bose babireba bavuze ko we uri gatera mwakuboya ababivuze niwe wajya kuva kuri umunyamukisha
abo ngabo babivuze nibo bagiye kukwamamaza ngo umucamaza aragenda arayibabwira bumva n'ukuri baraza barababwira basaba imbabazi umva shuti sanje namwe muje gusabwa imbabazi arabaje kugusaba imbabazi arabaje kugusaba imbabazi arabaje kugusaba imbabazi ari benshi bagutongereye ari benshi bakuvuza ibidakwiye ari benshi bakwambuye agaciro kawe ari benshi baguciriye imanza ari benshi bavuze tuyu munsi nago bucya esha zapfa esha bwacha ati umunsi nawo kari bwirirwe ejo biragenda gutya ari benshi barangije kubivuga ariko rata abo ngabo uko babivuze niko bagiye kuza bose imbere yawe niko bagiye kuza kugusaba imbabazi niko bagiye kuza kugupfukama nubwo bagiye kuza kukwereka yuko bari bayobye nawe witegure kubabarira mu mutima wawe witegure kubababarira witegure kubababarira witegure gufunguka umutima wawe mu izina rya Yesu Kristo ndakwinginze shuti y'umusaraba Paulo na Sila nago bagize baguca amafaranga arabantuzi benshi bagiye bagusengera bakaguca amafaranga benshi ari ibyo bagusabye byose warabitanze ariko ibyo bakubwiye nago urabibona rero muzane ijambo rivuga ngo icyo usabwa gusa niko Paulo na Sila babwiye umurinzi ati icyo usabwa gusa ni ukwakira Yesu Kristo umwami umukiza wawe nawe nshuti yanjye icyo usabwa ni kimwe akira Yesu Kristo umwami umukiza wawe ubundi njye n'umubwire byose Imana yo mu ijuru irakugirira neza haleluya amina muzane ijambo ry'umure muzane ijambo ry'umure Yesu Kristo araho ngaho ku bwawe Yesu Kristo aracyadukunze kandi Imana yacu ni nziza Imana yacu igira neza Imana yacu iratabala mami Yesu naturengere Imana mwijuru ni guhagarareho arabana b'Imana benshi bafite abantu zibagiye babazirika ngo kubera ko batabohereje ibyo babasabye kubera ko batanga utabaye amafaranga kubera ko utawanze kubishyurira amazu bakagenda ku misozi bakatuzirika bakagenda ngo bakavuga ati kababwire nigeze njya gusengana n'umukozi w'Imana ahantu twari nka batanu aragenda afata igiti arakizirika aravuga ati ari inzu yashakaga gukodesha n'amafaranga afite aravuga ati ino nzu ndayiziritse ngomana mukira nakayibone nkabazajya bigeraho bayange bose ngo ariko iyi nzu kugeza igihe uzamo amafaranga azirika ya nzu y'abandi mu by'ukuri ese ubwo ntago ari uburozi ubungubu abona wese b'abandi bita abakozi b'imana si nk'aba ngaba Paulo na Sila yabwiye ati dayimoni n'abafemo banzweho na shitani ari benshi banzweho na shitani ari benshi biri gukoresha imyuka y'abarangi ari benshi biri gukoresha imyuka tutazi yariyo ari benshi bakagenda ugasanga bagushyizeho iterabwoba bakugize igikoresho cyabo bakugize business yabo uko batekereje niko bagutera ubwoba nawe kubera gutinya Imana yawe ukumva ko ugomba kubikora ariko uvuga ko Paulo na Sila rata babwira uriya mucamanza baramubwiye ati icyo usabwa ni ugukizwa gusa n'amafaranga bigeze bamusaba ariko kandi nawe iyo babishaka bari kumusaba amafaranga kandi yari kuyatanga kuko nibyo bari bamenyereye kuriya muhanuzi kazi wabagaho ngaho niwe bari bamenyereye kugera bakamuha amafaranga kuko urumva ngo bashebuje babonye ntacyo bamutezeho nta kintu kiri kubinjiriza niyo mpamvu bafunze Paulo na Sila shuti zanjye iri ni ijambo ry'Imana nawe wakongera ukarisoma nawe wakongera ukarideleve ukarigira rinini ukarigira rigari rideleve cyane uryamamaze nawe urikure mu ibyawe mu izina rya Yesu Kristo ijambo ni rigari cyane njyewe mvuze ibi ngibi nawe hari ibindi byinshi wakuramo hari izindi nyigisho nyinshi wakuramo kandi zikaba zagufasha mu buzima bwawe Imana yo mu ijuru ni kumera umugisha nta kindi dusabwa si ibitambo by'amafaranga si ibitambo by'ibitenge si ibitambo by'amasaha si ibitambo ya icyo dusabwa ni ukwakira umwami Yesu nk'umukiza w'ubugingo bwawe Imana mu ijuru niduhane umugisha Imana mu ijuru nibarengere Imana mu ijuru nibarwanirire Imana mu ijuru nibiteho
Imana yo mwijuru atari bakirire neza ibyo muyifuza byose bayereze kuko mu kiganza cyayo ari mu byiza gusa kandi ngo ibyo yibwira kutugirira ni byiza si bibi inshuti zanjye ndakwinginze garukiraho ngawo ibitambo watanze byari byinshi garukiraho ngawo usomere ndakwinginze uze gusoma Abaroma ibice 10 umurongo wa 9 ibice 10 umurongo wa 9 amena mureke tuwasome akanya gatoya Abaroma ibice 10 umurongo wa 9 ni watuza akanwa kawe yuko Yesu ari umwami ukiza umutima wawe yuko Imana yamuzuye uzakizwa amena nuwatuza akanwa kawe ko Yesu ari umukiza wawe ko Imana yamuzuye ibyo byonyine birahagije niwe wenyine wakakira agakiza ku giti cyawe ntabwo uzakira agakiza kubera ko runaka yakira agakiza wigendera mu kigare wikiruka inyuma y'abantuzi wikiruka inyuma y'abakomeye wikiruka inyuma y'abashaka kukubwira byinshi yo gusaba ibitambo uburetse Imana yo mu ijuru irakugirira neza urakoze cyane aha ni ku kidendezi cy'amahoro Imana ikomeze ubaho umugisha mukomeze tubane ku ijambo mukomeze tubare ku kidendezi cy'amahoro tunyuzaho n'amasomo yo kwiga kudoda ni karibu mu ishuri ryo kudoda dukomeze tubane Imana yo mu ijuru duhane umugisha mu izina rya Yesu amena.